bite sha? Bari bandangiye ngo hano mufite inzu zikodeshwa. Ngwino twumvikane nta kibazo. Noneho ubwo mwambwira nyine. Dore ndashaka iyo nkodesha nyine nkajya nibera inaha. Yego sha. Inzu zo ndazifite ntugire ikibazo. Buretse ngibamo abantu izindi zose wihitiremo nta kibazo. Hari iriya uhitemo iyikunyuze gusa wowe. Sha nta kibazo n'imbiri ibamo abantu noneho reka ndebe muri izi ngizi. Ndizera ko ntari buburimo inziza nta kibazo reka ndebe. Reba nta kibazo kabisa. Inzu se ko nta kibazo. Wana tuba reba rwose nta kibazo. Abonye bimeze biteze. Inzu yo nayibonye kabisa. Inzu yo nayibonye tu. Wana urabona atari byiza se. Ubundi twe tuba twarubatse kera. Twarubatse kera buriya abantu b'abasaza tuba twarakoze cyane. Ubundi wana nta muntu ujya uza ngo tunaniranwe inzu ibihari isigira kumeye rwose wikinda. Ubu n'izi nkuta zubakishije amabuye. Nyuma hazengurukijeho za ruriba. Urareba arimo bataturuka mu Burayi. Aturuka i Burayi buriya. Ubu ukonzeho ntacyo inzu yaba rwose. Sibyo kwita ushwanyagurirwa ukaba ubushwange. Nta kindi kintu cy'ikibazo wagira. Kandi ubundi nanjye ndahari akabazo wagira wamenyesha. Wamenyesha rwose. Nta kibazo tujye mu biciro. Nta kibazo. Nta n'umuntu ugiye tujya tunanirana. Habe n'umwe. Aho hantu nahakunze kabisa. Iyo ni nziza. Ziba ari nziza. Ubundi kabisa ubwo inzu yo nayikunze. Ahubwo wowe mbwira ibiciro nyine tu. Ubundi nta n'umuntu tujya tunanirana amafaranga bari make. Ubundi ewana abari make nta muntu tujya tunanirana. Aho kugira ngo tunanirane ngena nayiguhera ubuntu. Ewana amafaranga ni make cyane uduhumbi duke. Uduhumbi 10 rwose nta kari amafaranga menshi. Kabisa muri barandi road benshi nabonye uri umuntu w'inyanga. Nta kari amafaranga menshi rwose. Ewana kabisa nayo kwifashisha. Mbwira ibiciro ntari bi. N'uduhumbi 10 ni menshi. 10 ntago ari menshi rwose. 10 ntago ari menshi. 10 kari menshi wa mugabo. 10 ntago ari menshi rwose wagira ubaze. Reka ngwibihumbi 8. Ibihumbi 8. Ariko kuko nakubonye kabisa nk'umujene. Nta kibumbi 8 bizana nge ntabwo njya nduhanye. Ibihumbi 8. Wizane rwose nta kibazo. Bizane rwose n'inyota yari imeze nabi. Nta kibazo. Yari imeze nabi. Agafunguzo naka ngaka. Agafunguzo naka rwose. Sawa. Sawa murakoze. Sawa. Uriye kutanzania kandi gacupa ngombe nifatisha urabona ninjije umupangayi bangutse uramubona sha uramubona Pangayi base kumama nari fake buriya bizashoboka yamaye ruzungu rwose nugira ikibazo ariko boss Ako wagiye neza nanjye nka oya agenda ubundi se ariko reka njyane naka gacupa wari wamaze kajyana ariko boss umupangayi rwose wana yamaye neza kado uzamubwire ko umukene nanjye nari mukene wari umukeneye jyana nanjye we nazajya ngo jyana nta kibazo boss Ese barafika undi ubuhiriro ngo tuzarikira koko uziko bandi hano haje ndi mupangayi umusore fo gusa ubwo sikaranga mwari aho ngaho itari ku kintu yaje ku byango wakira tuba twakubiswe nta kintu turiho nta gacyayina turanamunyuzura mani fo tuze kumwiyongoza twumve ko ari ikintu ari bwatugurire abone ko tari amajamaye nk'abantu b'abasangwa ntabwo yaturaburiza Salama G. Umeze bite se wa?
bajamani mwe bambwiye muba mwinzu se bimeze bite se ni kwa neza nyine mani nje bagita biti ahubwo namwe nimunyibwire nyine tu dore turi abaturanyi nje banyita African man Nje banyita Faboss mwana. Amakuru seji. ase mara Faboss akadaje kaza kwinjira mu nzu z'abantu Shamani jibukara acatse mwana. Karukinaga koma mwana. anje nta nagafetse mwana Usura nikatwiba mwana. ese mani mubana n'akandi kadage hano mani Agaki. Sijyo ibyo utangiye mwana. ese mani muhagaze utwango twiza mwana usuvara ibintu by'abantu se hari ibintu birenze mani kuba mfashe agakote ngiye hano hirya mani ariko nakira se mujye mugabanya mani ibintu by'ubuturanyi Mva se mwana. Yo, Karaka niga ni mwebwe mugatije ikote. wapi mwana ntabwo nagize ngo ni wowe uri muhaye mwana. Ese kaniga kaje uyu munsi kakaba gatangiye kwitiza. Sura mari rimwe nakubwira kuri amujama. uramujama rero yikanze ko ari muri interina mwana Mwana mureke tugaha ikigwa mwana. Ase mani babura yacu ijanye y'urugongo. uzi ko musetsa nese ngiye mburare mani mufite imbabo akibyo ni ibi yego ko bakirisi nagiga kote ryacu yari gadi Nese ubwo ugiye gusubira kongera kuritekana mwana. Mwana mureke karaka niga tuze ko gaha ikigwa. Ntabwo ibi ngibi kaguhora katumenye. Boss bite kado byari byiza ariko se uriya mupanga niwe umuha iriya safuriya njyewe yakanjye mbonye ndagacunga amabere boss. ndagacunga amabere ubwo utangiye kumutiza n'isafuriya ubwo n'ejo bundi uzaba umutije box Eh, Urabaye. ndakicwa n'icyaka njyewe boss nahuriye n'uriya mupangayi ngira nabonye afata isafuriya arumva ngira ngo arambye twahuriye he twahuriye he ntumbaze ubwo ibyanyu niwe si we wamuzanye ariko uriya mupanga mbona ari na nacumbikiye mwiza. benshi Njye mbona uriya mupanga nacumbikiye benshi uriya mupanga yazankuraho iki gipangu ni neza kibamo abantu bagera sitempa iki aya mapangu ni sawa kabisa Kaka tunakaragautse mwana. Bivuze Sura kukabonye kinjira mwana. hinjijwemo nande se ahubwo. ngiye nzagafura umusazi se mani izi sitempa nk'iz'abasazi mani ubu ngubu mbega abakoboyi ubu tu ni utwangwe mani ni nk'utwa nyirabikenyeri Ko se waduhawe nande? Waduhawe nande shapeti? mutuze ariko umuntu areba utwango neza ubwo umuntu azajya ajabira mani mufite utwango Saba umwe mufite utangiye gutya tumenyera bizagenda bite mwana? Ubu tuzamarana igihe kinini hano. wakumva se bitwango tw'abantu wagira ngo niyambaye imivunde y'amakete ndebera noneho kenshi wallahi iki gikarito mani Mvumani garatireza kenshi. Mvumani nayigusa yaje. iyi sinayivana kabisa Kirango nyine. Uzika kaniga kaje nta n'isafuriya nta n'umwe nawe n'umwe. Uzika kazi ko kazadusanga. munyemerere ngakome ngiye ngakome byanyabyo Uzi kugakura. socks yanjye iki se Ngerege no kwitira. bambonera abaginga ngo baramvaruza kira kituma
Salama boss. Boss ni so. Munyimbije nani merekeza se?